pivuko rwose pivuko onana nabonye ari guhamiriza n'abakecuru uri mu hari foto y'umu police wamanitse biganza ararahira ko ari umuriyo onana arumana nabonye onana ari aho yarare mahamiriza rwose n'abakecuru uri muganda muri bona bishimye onana amaze kwakira ko ashobora kuzaba umunyarwanda eh amaze kubyumvamo kazu yatangiye ku yatangiye kubikoza imitwe y'intoki n'imyanza Evan urumu police warahiye ko ari umuriyo ku karubanda CIP arya babari mamwe mutubwira maze ne niyo yo baranyanza uyo warango nyanza eh uravuga ngo reba uburyo ahumirije kazu nimwa kwa kundi y'imindi mu bibahiriza igihugure ari kangano kwifatanya n'abandi bisobanuye ko bisobanuye ko ari mucyo reyo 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 oranimana jano butware reyo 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 ngindirimba riribaza wewe kutaraza mu ibi ntago bisobanuye ko ari umureyo oya buretse nakwibariza Ako ayiri mu mwanya munene se. Leo, leo ni wowe dukunda na indi kipe yaba ku mutima wa bareyo. Leo, leo. Leo, leo. Ora ni mana ni cyano butware. Leo, leo. Leo. Kipe akuna muriro Oya inventory kuri YouTube cyano muturebere reyo yarasubiye uyu muntu yanza kwivuka byaruko uyu muntu yarari mu kazi ka leta hano ntabwo ari umureyo kumanika gutya ni byiza cyane n'iby'agaciro kwitandukanya akavuga ati nubwo mbarizwa muri police ndu umureyo tavangiye utavangiye bose IGP utazaza mutubwire uyu yitwa ne kuri YouTube cyano abantu bamuzi tumushimire tunamuhe credit kuri radio uyu mu police kuri YouTube cyano wari imyenda imwe ari yitwa ntabasha kunyura mayira abiri Uyu muntu yitwa Nashaka kunyura mayira. Nashaka abantu bamutugara yitwa nde? Va mu mayira abi. Eh? Mm. Eh? Gomba kugira aho barizwa. Uyu yitwa nde? Ah. Ah, rekera ira foto yo mu police. Tubabarira uwirekeyeho. Abatarayi bana bayirebe. Yirekereho. Mu rukari rw'Inyanza. Wayibonye uburyo yagezeyo. Ubonye Hitimana uburyo basese karabise ko yabasore bamurera. Bamanuka umwe umwe. Ishampiyoni zabikomeye. Muturindi filimbi na ruswa. Turebe mupira kandi iyo komeye ukomeye byifirimbe baragutega barabamutuka baragaze cyane mutangazaji ati yitwa CIP Kiza Edouard eh mutangaza n'umureyo cyangwa Kiza Edouard mutangazaji atuma kugushije muri filimi mutangazaji babizi aba yakurikira arambaza ngo sinaje Inyanza Inyanza muri baramakazi ko kubaye musibakama ngo senkane usuruma nari kuza Inyanza ejo senkane Ariko rero nawe akarere kugashyize ahagaragara akarere ko rero akarere karatanga nawe gatandukanye nawe gatandukanye n'akabugesera bigano ngo ngiye ubutare hejuru na senkana nawe gatandukanye n'akabugesera bahita imana ibihumbi ijana bahabita itimana ibihumbi ijana ngo byumushaka itimana itimana habwa akatibu ikipe itimana habwa 200 iyo kubaye umusingi w'uri amasenkane bari bansuzuguye Meze nka bugesera bwe Hitimana ngo irashaka kuba kwa basiwo bakabujya mu 100,000. Sase bibaho. Ako ibyo bintu bijana. Ibyo bintu ko turaziranye umuntu wabihimbye. Tuziranye. Ijana. Na muntu mameni pirao. Ijana. Izayimen. Tuziranye amabanga yange nawe ibyo byo muri bugesera. Ubiranye n'abanyabugesera nta munyabugesera. Bugesera uratanga ijana. Iyo bintu rwose biganye. Umunyamabanga y'ibihumbi ijana asabaho. Umunyamabanga y'ibihumbi ijana. Uyu mupolisi murabona ibi bisobanuye ko ari umureyo cyangwa yifa. Umva. Ni metu. Ni manu twari ntsinzi. Oh.
Hanyuma mutangazaje mutangazaje tubwire izina ryiwe nibyo se koko Yitwa ne kuri tubica none baramuvuga amazina yitima uyu mwafande Yari declaré aba ntavuga ni ranka nkavuga iranka leta yari yugasanga CIP kiza Edouard tugushimire ndabwo ko usanze mu kinyubanzamo undavuye muri gasogi mwahu Sabimana Aimable Serge Ramos yagurutse mu Rwanda ubunda kwita uyu yagiye kuvuga Ramos aravuga muri Sajo no mu kinyi bazi gusetsa cyane iyo muri kugana nawe no mwana matere buri yo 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 Sabimana ubona cyagetse kuriya nabonye yo simorale yigeze gusobanura filime asubiramo barabo basobanura filime urane nkabakame reka nsuzu umuvandimwe bita wafike zorilo umuntu bita Azizi Kiasumbua indege yamuzanye imuta Nairobi niho akiri wafike inshuti ya kazungu Azizi umwakiyuvu yarari Dubai ni Azizi cyane izi eh ni Azizi cyumvise n'umufana witwa Azizi bose Azizi inshuti ya kazungu cyane Azizi namenye ko indege yamuvanye Dubai imudropinga Nairobi. Wafika ati nsuriza hiti na kazunga ati gifti zabo ziri mu nzira nabo vuba cyane. Wafika Izoriro arimo koriza imitwa riva hariya wa Dubai. So rero kuri Nsabimana Aimable yavuye mu Rwanda ajyanye na Kwizera Olivier muri ekipe ya Jeddah. Ekipe ibarizwa mu kiciro cya kabiri. Uherereza amafaranga. Urumva? Ashaje uramwohereza amafaranga kandi ari wabo w'imari. Oyagiye hari byo nshaka kumutuma. Wafika kohereze amafaranga cyangwa uri hari byo nshaka kumutuma byihariye wa muntu. Ntacyo bitwaye. Hanyuma ego. Umisiri imbere. Wafika uramwohereza. Ndakora kantu. Ni sawa cyane. Hanyuma icyaje kuba no ukora Mose agezeyo n'umuntu bita Kwizera Olivier bakoze imyitozo ariko bari ubushobozi bwabo kubera ariya ngo ijye gukora igeragezwa muri aba bigo by'abarabu. Ntabwo ugenda uri wenyine ugiye ugahura no bakameroni abatanzania abagande abacyo abantu b'ingeri zitandukanye hari iyo ugira ibyago rero ugasanga ari umuntu ufite urwego rurenze urwawe cyangwa se akaba n'igihe ugera ugasanga manager wajyanye umuntu runaka azi ko negosiye kontra gushu ku negosiye iyo bavuga ngo kumenya ko negosiye ni gute ni igihe manager aho kuvuga ngo ngiyewe mu 5000 cyangwa 10 nabingahe muri bugoro mu kinyuwanje urafata amaya naye hari igihe abana bakinyuwa abanyarwanda bagenda adafite umuntu ushobora kumufasha kunegosia kontra ugasanga bibaye ibibazo bikomeye cyane so amakuru namenye nuko Kwizera Olivier n'umuntu bita Aimable byaranze nyuma yuko ku munsi wejo tuvuze ko bazagarukana Olivier Kwizera kubera impano bamubonye idasanzwe bafashe itike yari yamaze gukatisha ko agomba kugaruka barayi cancelling Olivier Kwizera bamubona ikipe mu cyiciro cya gatatu iki kintu namenye ikipe muri 3e division muri Arabia Saudite Saudi Arabia Saudi Arabia hanyuma Aimable makuru namenye nuko ntagindutse uyu munsi nejo ashobora gusesekara Kigali ngo akaba azasubirayo igihe runaka ariko nibyabye n'igihe umuntu agwa promise umu manager cyangwa ikipe ikakubwira ngo bugiye mu kwambera uzagaruka kwikiza ninde wo hawe uyu ntuza gasubirayo ni benshi cyane Olivier yagiye ku kigura yatsinzwe nka kane karekezi Olivier baratsinzwe yagiye mu Budage aratsindwa yaratsindwa kujya muri Suwedi burya nyuma y'igihe kinini kandi kwaje ngo azasubira bivuba aho bamubazaga bavuga ngo baramubwiye ko nyuma ngo y'ukwezi ngo azasubirayo yego tugategereza reka da harya ni jihad cyane emeri sinzo yagiye gukora test mu Faransa ni mari muri Loria barahari benshi byo kazungu nawe ngo azasubira ni benshi bahabwiye iyo watsinzwe batsinzwe bahabwa iryo sezerano so Aimable rero ntagindutse aragira inama mu Rwanda tuhita tunabihuza na Kiyovu kugira ngo twinjire muri Rayon Kiyovu yari yaramushyize kuri list igitanga muri Ferwafa icyo ntazi ntari siri nuko muri systeme yararimo nk'umukinnyi wa Kiyovu systeme gutse donc muri FIFA Aimable yari mu yero mukinyi wa pere FIFA na muri FIFA se bakomeka fasori agari ngomwe muri FIFA ni muri Ferwafa ni federation ni muri federation ura registeringa gusa yego none se bureshe mbabaza na materi ibijya ni amatransfer akenera bava hanze baza mu gihugu Aimable nta IT yarahindutse nyine ngo byarahindutse kazungu abakinyi bose bagomba kuba bari muri systeme ya CAF ya CAF FIFA entre CAF na FIFA noneho bikunda ryari bikunda kumukinnyi wari free udari muri systeme ekipe nimo epi aricyo nibaza yamukuye muri systeme Kiyovu yaramushyize muri systeme usibye kumutanga muri liste ya ntuza ya Ferwafa ndago barugero kugira ngo mubyumve cyane ni uyu musore bita
Hirwa Jean de Dieu Rayon Sports yamutanze muri liste muri Ferwafa ariko ntari muri systeme ya CAF niyo mpamvu Aimable aho magize ikibazo cyo kwibaza ese Kiyovu ibintu bya liste nibe kibaho rwose eh je mundi jire no abimbwiyeho yarabikubwiye ryo bango ngo rutanga liste ngo rutonde ngo rutonde ngo usabire lisansi wowe ura registering ibyo bagusaba byose byangombwa umukinyi afite niba yaravuye muri mu ikipe imwe ari mushyashya rilize leta ukabya prodinga umukinyi lisansi iba automatique urumva rero kuri Aimable nicyo ntazi Kiyovu niba yaramwandikishije niba Kiyovu yaramushyize muri systeme ariko na mu gitondo umwe mu bantu w'inshuti ye yampamagara ambwira ati watubabarije ukamenya niba Aimable Kiyovu Sport arera mu kizondo ndavuga ni kuri liste yagiye muri Ferwafa yo narimbizi ko ariho ariko ibindi birenzaho ngo bya kafu na FIFA ubwo abayovu nibo batubwira ariko Aimable arashaka guhita agaruka gahita azakina muri ekipe ya Kiyovu Sport kubera ko bari bamaze no kumvikana icyo ni cy'umuntu yavuga kuri Sabimana Aimable ariko Kwizera Olivier ni cyiciro cya gatatu niyo makuru namenye no ekipe arimo kandi nabwo ntaratangira gukina biracyara aho ngaho ubwo ni ukumenya uko bihagaze hanyuma ndabona Musa Kombira twunganiye koca aduteze yumva ati bonjour anta muri 2002 Leopard ya DRC yaje mu Rwanda ikina match amikare 2 na Kiyovu Sport na Rwanda FC 2002 Leopard aravuga ku bijyanye na match amikare wenda zibuze ibihugu na Maclub arakoze cyane koca Musa Kombira nabandi bazifite bagende bazitwoherereza eh nabandi bazifite ibikunda kubakunda ngo niyo ibaze nawe ibintu byo muri 2002 so rero ngibyo kuri Aimable hanyuma kuri Kiyovu Sport indi update twatanga nuko umusore bita Benedata Janvier Jijia ameze neza cyane ku buryo match ntagirutse iyo kwa gatandatu ya Sunrise Jijia yarabari mu kibuga niba ari kumwe na Bede na Petro na amata byo yamavuta barabari mu kibuga cy'ima sezishize niba arifite mediani ya mbere ya kabiri yari yahise Kigali gukura mu Jijia rero twabonye ko harimo impinduka ariko niba hari ari kumwe na Bede na Petro Ataku kwa hitu gie ni wali yu Mwashwa kubi Umurusia yembeni na Numugande Na Sekisambu